mujyi muto witwa LGG habaga itsinda ry'inshuti ryiyemeje gukora ubushakashatsi ku ruganda rwa peteroli rwa kera rwatereranwe rwari hafi y'ahantu hijimye mu bishanga hazwiho kuba umwuka mubi. Mark, umwe mu badasanzwe mu gukora ubushakashatsi, niwe watanze igitekerezo muri timu ye yo kujya gukora ubushakashatsi kuri urwo ruganda kuko bumvaga ko hari ubutunzi. Nuko yegera timu y'abagenzi biwe ababwira yuko mu ruganda hari ubutunzi bwagiye buhasigara, byaba byiza bagiye kujya kwakora ubushakashatsi bakareba ko nta cyasigaye, kuko mu ntambara yarabaye mu mujyi wa LGG hagaragaye yuko hari ubutunzi bwagiye buhasigara, kuko bumvaga ko ariyo mahirwe kugira ngo nabo bagire icyo bageraho. Nuko abwira mugenzi we Sarah, inshuti ye magara, kuko ari n'umukunzi we, hamwe na Tom ndetse n'ubita Lila, bose bafata umwanzuro wo kuzajya kuri urwo ruganda bakajya gushakayo ubutunzi. Nuko Mark wari uhagarariye timu y'abagenzi biwe afata umwanzuro wo gushaka inkunga, arayikusanya, amaze kuyibona buri bikoresho byose bazakenera, maze bakora devis y'ibikoresho byose bazajyana. Kuwa gatandatu mu gitondo cya kare barahuye bafata inzira baragenda urugendo ruba rurerure, imvura iragwa, barugama kuko bari bagenda ibikoresho byinshi, bakagenda bubaka udutente. Nubwo urwo ruganda rwari ruri muri LGG wari umujyi muto gusa utari muto cyane, kuko kuva ku ruganda ujya mu mujyi aho abantu bari batuye harimo urugendo runini. Nuko mu gihe bagendaga imodoka yari irimo Tom ndetse na Lila ikora impanuka, maze Lila icyuma cy'imodoka kimufata akaguru aravunika, ariko ntago byari cyane kuko yaratsikiye. Nyuma yo kuvunika, inshuti ye Tom yamuhaye ubutabazi bw'ibanze kuko bari bitwaje ibikoresho byo kwivura. Barangije bakomeza urugendo. Bageze hafi y'uruganda rwa peteroli batangiye kubona igicu gisa nabi cyane, baravuga se ahantu ko hateye gutya ubu ntihaba haba abazimu. Nuko Tom abwira Lila na Mark ati natebyaga, buriya wasanga ari kubera ko haba imyuka mibi nyine yavaga mu nganda mu gihe rwakoraga. Bagezeyo maze Sarah acana amatara abiri, rimwe arihereza Mark, ambwira ati rero Mark niwe watuzanye ahangaha, nawe ugomba kutuyobora ukatugeza aho tugomba gukorera ubushakashatsi. Maze Mark yinjira mu buvumo bw'aho bacukuraga peteroli. Gusa uko bagendaga bagiye banyura ku mbaho zishaje cyane, munsi harimo ibyobo birebire. Baje kugera mu cyumba cya mbere cy'ubuvumo, nuko batangira gukina n'ibicucucucu byabo. Tom akayibwira Lila ati igicucucucu cyawe kimeze nk'ikinka, ariko baseka. Nuko Mark ahindukiye arebye ku ruhande rumwe, ahabona imashini nyinshi zishaje ndetse n'ibigunguru byinshi bipanze byatoye umugesi. Arebye ku rundi ruhande ahabona amakarita menshi kandi ashaje. Nuko atangira guhindaguranya ibitabo mu mapaje byuzuye ivumbi, ariko yibaza ati se ibintu birakora iki hano muri aka kanya? Ibyakabaye ibyo byarahavuye. Mu gihe bakoraga ubushakashatsi bwimbitse, Tom yasitaye ku ngazi, yamanukaga mu mwobo muremure kandi wijimye. Yakitegerezamo akabona nta kintu na kimwe ari kubona. Nuko Mark afata rimwe mu matara yari afite arinagamo. Gusa mu kurinagamo yabonye ibintu bidasanzwe cyane, kuko yabonye itara rimanuka, abona rikomeza rimanuka ntiryagira iherezo. Nyuma yo koherezamo rya tara ryaje kugera ku ndiba y'umwobo, maze Mark afata umwanzuro wo kubabwira ko bagomba kumanuka bakajya kureba ikiriyo. Maze Sarah aritakumaterera hejuru ati ese ni gute twoherezamo hariya? Uru rwego ubona rumaze imyaka ingana gutya rwuzuye umugezi, rwizeye gute? Cyangwa se wabuze neza ikidutegerejeyo? Nuko Mark afata umwanzuro wo ko bagomba gutora uko ari bane, bati bwugira amajwi menshi barakurikiza igitekerezo cye. Nukuvuga ngo hagati ya Mark na Sarah hari hasigaye Tom na Lila. Niyo majwi bari bakeneye kugira ngo buri wese hubahirizwe igitekerezo cye. Nuko Tom na Lila bahitamo gukurikira Mark, maze birangira Mark atsinze Sarah. Sarah nawe abuze amahitamo, ahitamo ko ari bo bakurikire. Nuko Mark amanuka mu mwobo ari kubwira Sarah ati turi kwegera inzozi zacu, humura ntacyo turi bube. Gusa Sarah abakurikira atishimye. Mark yakomeje urugendo ari uri imbere agenda yobora abagenzi be. Nuko mu munezero mwinshi akababwira ati
nimureke tujye gushaka ubutunzi tuve mu byo turimo. Gusa bagenzi be bagerageje kumwereka ko ntabwo babafite, gusa bose imitima bari bayisize hanze mbere yuko binjira mu buvumo. Nyuma y'urugendo rurerure bakoze bamanuka ku urwo rwego, Mark yageze hasi n'ubundi arongera atora rya tara. Nuko bose bageze hasi barakomeza bafata inzira bari babonye imbere yabo. Bageze imbere bahasanze icyumba gitoya kandi gifunganye. Mu gihe Tom yegamiye urukuta, hafungutse undi muryango munini wihishe kandi wibanga. Maze Sarah aratungurwa avuga se iki cyumba noneho cyo ni icyahe? Binjiyemo naho basangamo ibikoresho byinshi kandi bya kera. Barebye hepfo bahabona umuyoboro munini w'itiyo wakururaga peteroli mu ndiba y'isi. Maze baratungurwa cyane, mu ijwi rituje Sarah baravuze ati zahabu y'umukara. Bose barikanga baza kureba, bitegereje babona ni peteroli. Maze Tom mu ijwi rituje ati turanze tubaye abakire, imvune zose twavunitse ibihembo byazo ni ibi ngibi. Barishima cyane batangira gupangira amafaranga bazakura mu ubwo butunzi bari bavumbuye. Maze Mark arababwira ati iki nicyo nababwiraga, nimba mukwiye gucika intege hagati mu rugendo, kuko burya iteka iyo wamenye ibyo imirimo yawe ku iherezo bikubyarira umusaruro mwiza cyane. Mu gihe Sarah yarimo aserebura, gusa yari yakubiswe n'ubukonje, inkweto ze zatose kubera amazi n'ibyondo byari byazuzuyemo. Bagiye kumva bumva umuyaga mwinshi cyane urimo ijwi riyunguruye kandi ryongorera ati namwe muranze murigemuye. Maze Sarah ababajije Tom ati ibyo byari biki twumvishe ko numva biteye ubwoba cyane? Ahantu turi njye numva nangiye kwigirira ubwoba. Nuko Tom afata ikiganza Sarah ati nanjye ndumva mfite ubwoba, ibyo bintu nabyumvise. Ababwiye Mark ati mureke tugende tuzagaruke turi kumwe n'abantu benshi, kuko ndumva ahantu ntari kuhashyira amakenga. Nuko maze Mark azunguza umutwe arababwira ati reka njye ntabwo byavamo, nimugende nimugaruka muransanga hano. Muri uwo mwanya Mark w'icyo yari yamaje kwiremamo ni umururumba n'ubugugu, yumva uburyo niyumvishaga uburyo agiye gusiga ubwo butunzi aho ngaho ngo agende. Gusa bagenzi be banze kuhamusiga, baramubwira ati Mark, nundi ubu butunzi burahari kandi bubizwi natwe twe benyine bane, ntabwo tuzagerayo ngo tukugambanire, ikiza no kuwaza tukajyana kugusiga hano nta mutekano wari ufite. Maze Mark afata icupa yari afite adahiramo amavuta make, akiyapfundikira ubuvumo bwose buhita buhinduka umwijima. Batangira kumva amajwi y'uruhererekane agiye atandukanye kandi mu buryo butandukanye. Hamwe bakumva ni umukobwa muto ukiri umwana, ahandi bakumva ni ibijwi by'abasaza. Bose ubwo burabataha, imitima ibavamo irabasohoka. Nuko Mark yahise atarya cupa hasi yari yashyizemo amavuta, maze bose barahindukira baba barirukanse. Bageze hirya babona ikindi cyumba bakihishamo. Maze mu gihe bagicana itara hahise haza umwijima mwinshi cyane ucaho wiruka, rya tara rihita rizima. Maze Tom baravuze ati ibyo bintu mwabyumvishe? Kubera ubwoba bwinshi cyane abivugiye hejuru, arangije arahaguruka akirukanka, ageze imbere urutare ruba ruramugwiriye. Nuko bakimara kubona ibibaye kuri Tom, ubwoba bwarabatashye, maze birundira mu mfuruka y'icyumba barimo. Bagiye kubona babona urumuri rudasanzwe kuko itara ryari ryazimye. Barebye hirya babona uruntu rw'urucucucu ruri kuva mu mva, rwari rwarahumye amaso, rufite amaso y'umweru kandi ruri mu mva yari yarateranwe. Maze bose bakibona icyo kizimu baratitira, abandi batangira kugira ngo bapfuye. Maze icyo kizimu cyita kibabwira kiti ibi ni ibiki mwakoze? Ati muzi icyo muhambuye? Bose ubwoba bwarabatashye, batangira kumva ko bagiye gupfa, batangira gusezeranaho. Maze icyo kizimu cyo kirasetse, mu kanya gato kiba kirabuze, bagira ngo birarangiye. Mu kandi kanya gato abagarutse rwa rumuri rwinshi cyane rumena amaso, humvikana urusaku rwinshi maze rubamenagura amatwi. Nuko Mark acyumva ibyo cya kizimu kivuze, abasubije mu ijwi rirangurura ati twabonye amavuta yawe. Tumaje kuyabona twumvishe ko tubonye ubutunzi natwe tugiye kugira aho twikura tukagira nk'abana b'abantu, gusa tubabariye tukagenda ntabwo twazahagaruka kandi nta n'umuntu tuzabwira ko uba hano. Nuko Mark kiramuseka cyane, gikomeza kubateza urusaku rwinshi kandi ruryana mu matwi, barasakuza cyane. Nuko rira abarahwereye.
maze Maka na Sara bagerageza kumukangura. Bagihaguruka barebye hirya bahabonye inzira. Bariruka cyane bamara umwanya munini bari kwirukanka muri iyo nzira. Gusa uko birukankaga byarangira bagarutse muri icyo cyumba. Birabacanga cyane bakavuga se rura rumuri turi kubona ntago ari urwo hanze. Barongera barirukanka. Iyo nzira barimo bayizengurutsemo inshuro 6 batarabona inzira ibasura hanze, ahubwo bakomeza birukanka bagaruka hahandi cya kizimu maze kikababwira kiti ibyo murimo n'ubundi muri buruhe mwizane. Cyaragiye kicara hitegeye hejuru kikajya kibareba gisika ari nako gisakuza cyane. Nuko bwa buvumo butangira kurigita busenyuka. Mu mwanya munini bamaze birukanka mu izo nzira hajya hafunguka inzira nyinshi zitandukanye, ariko n'ubundi bazinyuramo bikarangira bagarutse kuri cya cyumba. Maze Maka na Sara bafata umwanzuro babwira Rira bati Rira reka tugende n'ubundi umwanzuro cya kizimu kiri bufate niho turi bugendereho. Gusa si twabanye nabi, uburyo twabanye twese uko twari bane twari inshuti kandi dusangira kabisi n'agahiye. Kanizere ko tuzahura mu buzima buzaza. Uwo yari Maka wabivuze. Maze nyuma yo gufata umwanzuro bamaje no gusezeranaho no kwibukiranya ibihe byiza babanyemo, baragenda basanganira cya kizimu. Nacyo kibabonye kiti ni nabi babwiye none birangiye mwizanye. Maze Maka aravuga ati twe turi inshuti magara, niba ushaka kutwica utwicire hamwe kuko n'ubundi cyaduteye gufatirwa ahangaha ni umururumba twari dufite. Gusa utubabariye ntacyo byabitwaye. Maze umuzimu arababwira ati njye nambabazi ngira, kugira ngo mbahe imbabazi umwe muri mwebwe agomba kuba igitambo kandi akababera igitambo kuko abyifuza, apana kuvuga ngo ni ku ngufu. Nuko Maka mu mutima watangira gucura imigambi yo guhitana bagenzi be kugira ngo babashe gutaha. Nuko cya kizimu gikora amajikiri mu cyuma kikibanaga hagati, kirababwira kiti umwe muri mwebwe mba afite umutima wo kwitangira bagenzi be agomba gusigarana nanjye ahangaha, roho yiwe ikambere umucakara. Maze Maka afata cya cyuma areba mu maso Sara aramubwira ati Sara, niweho nzozi z'urukundo rwanjye, niwe mukobwa nakunze ingera ku isi, niwe wambereye mama, umbera data, umbera buri kimwe cyose. Ndagira ngo ngusezere kubera ko ntagukundaga. Maze Sara bitangira kumucanga, baramubwira ati wowe wibikora, kuko Sara we yakundaga Maka bimuvuye ku mutima. Maze mu gihe Rira yarazi ko Maka agiye kubitangira, cya cyuma yaragifashe akiboneza ku mutima, ahita gihindukiza gitera Sara mu rutugu. Maze mu gihe Rira agize ngo agiye kumufata ahita kimutera mu jisho, burumwagwa uruhande rwe n'undi mu rundi ruhande. Maze mu gihe bari kwikurura bahunga, Maka akurikira Rira mucomora cya cyuma mu jisho. Rira arasakuza cyane kuko yari gutakaza amaraso menshi. Sara nawe yasaga nkaho yatawe ubwenge kwera icyumba bamuteye mu rutugu. Nuko Maka atangira kwigamba avuga ukuntu ubwo butunzi yabuhize kandi bukamuvuna. Ikizimu cyo cyari kiraho kiri gufana cyane kivuga ati bice ngo uhinze urugende. Maze mu gihe Sara arimo yikurura, Maka yashaka kumutera icyuma mu mugongo amubwira ati we wari indaya yanjye, wankoreraga buri kimwe nifuzaga, nta rundi rukundo nari ngufitiye. Aya magambo yose nakubwiye nagira ngo ryoshye ubundi nkwice mbona uko nitahira. Gusa Rira nawe yari kuzambera ingaru mu gihe tugeze hanze akavuga ko nakwishe. Impamvu nawe nahisemo kumwica, mwese mugomba gupfa mugasigara. Mu gihe apfukamye afashe mu ijosi Sara ashaka kumutera icyuma mu mugongo ngamuturitse umutima, Sara imbere ye yahabonye turnovisi ishaje cyane, maze arayegura ayimukubita mu mbavu. Maka yikubita hasi. Mu gihe agerageza kweguka, Sara yahise ayimujomba mu mutima. Akimujomba mu mutima, Maka we yahise apfa. Nuko cya kidayimoni kirarakara cyane, ukabuvumo buzamo urumuri rwishi ruvanze n'umuriro wako udafite aho uri guturuka. Nuko bwabuvumo butangira guturika. Maze Sara agerageza kweguka yihuta nubwo nta mbaraga yari afite, kuko Rira we ntiyari ari kureba kubera ijisho rye bari barijombyemo icyuma. Maze aramwegura, mu gihe akimwegura ruguru bahabonye umwenge, barazamuka ku mugozi bagera hanze. Bakigera hanze bwa buvumo bwose bwahise buriduka burasibangana, ahita amera nkaho hatigeze hanabaho, ahita hera ibiti byinshi cyane, haza ubusitani butangaje. Ngayo nguko rero ko inshuti zamaranye ziri gupfa ubutunzi zitazi aho bwaturutse. Mbibutsa gukora subscribe kuri channel yacu Aizewe TV. Njye wumvaga The Storyteller.